Celebobo Studio. Pro on the mix. Pro on the mix. Ariko ndabona nta n'icyo wabaye da. Ariko umva rero nkubwire, mushiki wanjye, unyumva utanyumva, ikintu kinzanye hano, ngize amahirwe ndakubona, iby'amatwa mpa numva bitagukwiriye. Nje guhangana n'iriya mbwa gakire, ngo noneho musigaye mufatana mu ngoto mukanigana, si ubwo umwe yazica undi. Bibaye ngombwa umureke. Mbikubwiye nka musaza wawe, bibaye ngombwa mutandukane birangire. Asoni, ariko uwamunyereka ngo murye nk'urya inyama cyangwa ansuzugurira mushiki wanjye doker faso, ubwo urabe wabyumvise. Ese ubundi ari hehe? Kamubwire gakwa, ntabwo ari byo byatumye nguhamagara. Nari nguhamagaye ngo twicare tuganire, tubicocere hano, tujye mu rugo byarangiye. None wowe uzanye umujinya. Ubwo se nuzana umujinya nawe akazamuka, urumva ikibazo kiri bukemuke cyangwa kirakomeza kizamuke? Ariko ndabyibuka, ndibuka yirirwa kwiruka inyuma. Hey, ubona mbese asa n'ugufitiye urukundo. Hey. Ibyo nyine None- byari amareshya mugeni. Mbese uyobeye ko abagabo uko muteye? Ndakubwiye ngo nibiba ngombwa bibe itegeko mutandukane. Oya, njye ntabwo natandukana nawe. Yabyaye umwana hanze, ndabyihanganira. Yirirwa atereta abakobwa mu rugo akabazanayo, ibyo byose nkabimenya nkihangana. Ubwo rero nanone ntabwo amahane yawe ariyo yatuma ntandukana nawe. Tuza kuko ngewe narabyemeye, ninjye twubakanye. Ahubwo wowe twakwicara tukaganira, tukabicoca kugira ngo turebe ko byahinduka, akongera akaba nk'umugabo wa kera nk'uko yahoze ameze tugishakana. Ugize ngo babyara umwana hanze? Yabyaye umwana hanze nyine. Eh, abyarana n'undi mugore? Cyane. Abyarana n'undi mugore wowe uhari? None se samuzika ari uwande? We si uwe? Mundiye, mundiye. Ariko wari uzi n'ibindi. Ese ubundi ubu ngubu ari hehe, ari he? Yagiye mu kazi. Niba ari hari ntabwo mbizi, kuko ntabwo ndagerayo. Ndakubwiye ngo va ku rwenya. Ariko wamunyereka nk'ubu ngubu ngo muvugute sha, nako umva. Nkundiye, ndetse kubw'iyo mpamvu ubu nonaha tuvugana, zinga ibyawe uhereye ku mano, ku cyo uryamaho, ku nkweto wambara, ku mwenda, reka ne kwambara gaca, umva n'uburingiti. Hakosa ubwo urabona umukecuru ungana nkanjye nakwahukana? Umugabo wanjye nubwo ampemukira rega ndacyamukunda, ntabwo nakwahukana rwose, ntabwo namusiga. Waraburiye da. Ariko wamunyereka, wamunyereka. Ntabwo ari byo nshaka rwose. Reka nze tugende, ariko ntabwo. Ariko ra ntabwo urava ku izima. Akoze ubundi kuntwara. Ayo, tugende. Uzandongora, genda. Ndakubwiye ngo tugende. Reka, ntabwo nshaka guta umugabo wanjye. None se wowe uzandongora nuntwara? Nabyo byanabaho. Uburyoha si ubwo, ubushike buryoha si mushiki w'umuntu. Reka, reka, reka. Jaha. Reka, reka. Bobo Pro on the mix. Karibu, karibu kabisa. Karibu, karibu. Reka sana. Ndahitamo agapantaro. Wowe wisanzure kabisa. Wowe wisanzure, wisanzure. Oya, reka akakumanurire, nta kibazo. Aka ngaka. Wowe ntugire ikibazo kabisa. Kano ni keza. Hano ni nk'ubuntu rwose ukoremo, nta kibazo. Niba unahenda ndishyura, nta kibazo. Ndabona ko ni keza. Ubura abakobwa ku tuntu gato na guto dushira. Nanjye ariko ujye unanyereka. Aka kancika. Oya, iyi ni karito ya mbere rwose. Nta tundi kugira ngo. Z'amapantaro turayafite, turacuruza cyane. Sinyange se ushaka ak'umukara se? Nshaka kameze nkaho. Kameze nkako. Nukabona akajipo nako bakaza. Bebe, reka wenda agapantaro keza. Buriya umukobwa wambaye imyenda turamupantaro uratubona. Basi rero wambaye kano gapantaro ari keza. Aya n'inkweto zirimo, nta kibazo. Nakwereka n'udukweto byajyana n'aka gapantaro. Urabona ko muri buno dukweto twiza tw'abakobwa. Ngaka buriya. Kano nta kibazo rwose. Nta n'utujipo se unafitemo? Amajipo ndayafite, amakanzu. Na kabiri. Kara niko ushaka. Byose witinya, witinya shaka, witinya rwose. Njye ntacyo ntari gukora. Akahe? Ako ngako, ako aha, dore na kariya gakanzu, ako ngako. Genda urebe ndako. Utu kari agakanzu. Bobo Pro on the mix. Mbese kabosi? Yes. Nangahe? Ubwo twombi ni 50,000, kuko kamwe ni 25, 25. 50. Ni menshi, uradukaturira. Cyase. Byibuze 15, 15. 15 basi se mwampa 40? Waba utwishe. Reka nkwereke. 30 niyo dufite. Reka nkwereke, chéri, reka tutwishyure ubucuruzi. Angahe? 50? Wenda 35. Nta kibazo boss, nta kibazo. Ngewe nkora hano kwa maka boss, ntabwo duhenda. Amafaranga ariho, shefu. Ntabwo Amafaranga duhenda. arahari kabisa. Iki cyana kugisohokana birahenze. Okay. Wareba akantu. Kambashyire muri ako. Shyiriramo. Yes. N'intege. Ariko harimo utuntu twiza. So hano babuze n'akantu fatamo. Ndabona uko kano Bakaka ngaka se shaka. Ndabona ko gafite. Aye. Bobo Pro on the mix. Nibwiraga yuko unkunda, kumbe ukunda agafaranga katujabutse uragenda. No love, no love. Nk'iyo ukunze uba ukunze, ntujye utatira igihango kandi waralarutse uragenda. No love, no love. Abasore bakubeshya batangira kukwanga, bagusebya bikomeye, bati nta kigenda. In the bed. No love, ni no love. In your heart, no hola. In your heart, no hola. In your heart, in your heart, in your heart. In your heart, no hola. In your heart, no hola. In your heart, in your heart, in your heart. Nibwiraga yuko unkunda, kumbe ukunda agafaranga katujabutse uragenda. No love. Ni karibu, ni karibu. Ni karibu bakiriya beza. Welcome. Bite se? Ufite umugati woroshye se? Yego, dufite umugati woroshye n'amandazi. Oya, amandazi ni umugati. Nyine ndashaka akagati koroshye nyine cyane. Agape creme se turimo? Turahari tworoshye, agapiyesi kamwe ni 100. Yeah. Nyine urabona ni ubwa mbere nari ngeze hano ku nzu, sibyo? Niba ushaka umugati we bandangiye nyine ngo hano meze bahita gute? Aha ngaha bahita kuri Step Town. Step Town. Yes. Okay. Nakundaga kuhumva ariko nayo ntaragera nyine. Yego. Nandi gushaka nyine umugati. Yego. Umugati mwiza woroshye ariko nawe. Oya, uretse n'umugati mwiza woroshye gusa, tugira amandazi, tugira sambusa, tugira pizza, tugira burete, tugira kebabu, dufite ibintu byinshi cyane. Wahitamo rero. Na twa korokete muratugira. Nayo turayigira pe. Nzajya muhahira hano. Ni karibu cyane nta kibazo. Aho ndebera umugati rero mwiza. Bubba Pro on the mix. In your heart, no hola. In your heart, no hola. In your heart. Ubwo ni inaha. Oya, njye nta muntu uzi ntabwo mbizi. Uri mushyashya inariko. Wow, ikibazo tugomba sinzi inaha. Ikintu kubona ashobora gutsindamo gato. It's okay. Oya, njye ntabwo uzi bakoraga. It's okay. 07 888 63. Call me Vicky. Sawa. Nanjye nkora muri alimentation. Ukorera he? It's okay. Byongeye gutangira kukwereka hahandi baza. Ubu tujya no hano, okay. Ariko se ntitwanajyana tukagura n'akantu koko? Birenze. Birenze. Dushyire kuri momo pay. Yes, turayigira. Ese ko ni Kode ni ngiriya 67 80. 27 80 67. Yuko unkunda, kumba ukunda agafaranga katujabutse uragenda. No love, no love. Ngiyo ukunze uba ukunze, ntujye utatira igihango kandi waralarutse uragenda. No love, no love. Abasore bakubeshya batangira kukwanga, bagusebya bikomeye bati nta kigenda. In the bed, no love ni no love. Ariko mbwira wowe ngo bimeze bite? Njyewe naguha amafaranga, sinaguha amafaranga? Warayampaye. Nonse ubu buryo uhora uzawunyinjirira pizza. Akoze rero amafaranga wambaye tungana kuriya, ego. Kangana kariya. Amafaranga yose wibye. Na muri yanga se warayarebye? Njye namurema nasanze ataracuruza, namurema amafaranga 12,000, naguyemo 7, nasubura kumbaza. 12. Na 2 nyine. Wigeze unyereka se ngo ndeba yarimo? Niba ntarakwetse se ntabwo naguhaye wirebe. Nese njyari ikindi bundi kubaza. Nonse nyine kunkurikirana urambaza. Ugomba kunyongera andi mafaranga kugira ngo uceceke neza. Ukamwereka ngiye kukuniga ingoto nkujwigirize. Umenye ko njye nta mikino mfitanye nawe. Uniga njyewe? Hari undi uhetse se? Ninkukubita umunigo. Tugerageze se urebe. Urebe. Sawa. Ibyo ni ibyo wigira. Nawe ubundi buriya twari twaraburanye sone wabagana. Bimeze bite se? Shamaze iminsi nyine ndi busy, sha bimeze neza. Iracamo se? Ubona se? Nawe ndise buriya. None se Kizimana ndanababona rwose nabashakaga. Bwira none. Si wowe harya Sami? Njyewe. Okay. Nagushakaga nyine. Samu yakuntumye. Samu. Samu umuhungu wa Gakire ntumuzi? Isura ko atari ubwa mbere. Wewe ni wamukoreye? Akura twarashwanye kera cyane. Wewe aragushaka. Oya. Baragushaka rwose. Mubwire kutambonye. Oya. Uriya twarashwe naramukoreye aranyambura, amaze kunyambura nge ndigendeye. Ngo bro, turi n'umukobwa se twakoranaga n'ubizi. Ndabizi arigendeye. Yaratwambuye iriya ni imbwa mbi cyane. Si. Twaramwihoreye. Mva bro, gabanya imikino. Ahubwo reka ngiye mpamagare Samu, mubwire ko nakubonye aze muvugane. Ibindi? Ubwo nawe koko. Ubwo Samu ngo byari ngombwa kumuhamagarara. Reka nkwereke. Kumuhamagara ndamuhamagara. None uramuhamagara umubwira ko mbonye ntiwambonye, umubwira ko kutambonye. Ahubwo se ibintu byaravuga biramureba kwiki? Reka nkwereke. Icyo nacyo ni icyaha. Mwese ubundi ikintu nagushakira urakizi? Yashaka kumpa akazi ko nari ndi umukozi mwiza ariko njye ntako nshaka. Maneno mingi bila faida, mva mani. Mva ukuntu ibintu bimeze. Ibintu ni bibi. Sibyo? Uravugana na Samu cyangwa uvugane na Gakire? Hitamo umuntu umwe muri babiri. Araza kubyigaho nyine baraza. Ndavugana nawe. Araza kubavugisha. Ngaho mvugisha vuba rero ngende. Kamwari kantu tujya kuvugana. Okay, ntari. Nizere ko mubizi nawe. Wumva se hubwo? Oya, mugabanye imikino man. Kare kose si ubundi. Mva mubwire shumi yanyu. Mugabanye imikino. Yego twabyumvise. Aha. Kake. Rero mu rugo nahangaha urabona se hatarahindutse. Nahabonye. Ubu se ahangaha wahava ukasubira muri kiriya cyaro. Uzi ko ukuntu twahoraraga none urashaka kunsubizayo. Ariko ubundi tarada. Ibyo wari wambaye se bigiye. Numvaga bidafite umwuka mwiza. Nkabona nyine wanga gushingura amano muri uru rugo. Ntaragorya. Ibyo wari wambaye ntabwo byari imyenda. Ahubwo nawe reka nze mbwira umukozi akwereka aho ujya guhindurira ukarabe uhindura iyo myenda. Noga ibiki? Ndanuka se? Icyo mubwiye ni icyo. Ntabwo mva ntakujyanye. Ese ubundi uranjyana uzandongora? Siga wabishimangiye nanjye ndakwihorera, ibyo nge ntabwo ari byo nshaka. Ndashaka ngo wicare dore tugeze mu rugo tubiganireho dutuje. Ubundi ibintu bijye mu bikorwa. Nawe dore tugize amahirwe ari hano. Ariko wari uzi n'ibindi. Yego, amarangi ibiki are nkabona wanga gushinguramo, ariko uzi n'ibindi, ndaguma hasi mva nkakujyana. Ntaho ndi burya. Se Njye gakora. umugabo wanjye ndamukunda. Gakora. Mwageze inama? Ahageze. Uraho gake. Mwiriwe chéri. Neza. Meze neza. Meze neza. Gake. Uraho. Uraho neza Gakora. Se wagurutse ukamusuhuza. Gira uburakari kugeza ryari? Zagenze bite se chéri? None se uramuyobewe? Niko yabaye yaje. Kubera ko narezwe. Uraho neza. Uraho Gakora. Ndaho. Meze bite se? Wakubona ugenda, wakubona yumva aho uvuga. Ni wowe uriho. Ntunkore. Ariko gake, jyewe ndibuka uhinguka mu gikari iwacu ngo uje gushaka umugeni, ngo uramukunda, ngo muzabana, ngo muzatunga mutunganirwe. Ariko ibyo nsigaye numva noneho ngo urakubitura. Ariko waretse. Ndakwiyamye. Njyewe umugabo wanjye ndamukunda, nta hantu uri bunjyane, ntabwo mva hano. Yego nawe akora amakosa, ariko ntibivuze yuko ngomba gusenya ngana gutya. Gusa imyaka mfite niyo gusubira iwacu mu rugo. Ngo asigaye aguta muri iyi nzu akajya kubyara abana hanze. Yakugaye iki? Yego akora amakosa. Rega nawe arahari niyivugire, singuyu. Chéri wamubwiye. Yakoze sha ko Gakora. Ubundi ikibazo ufite ni iki? Nyumvira. Ni ubukene bwakuriye bwo mu cyaro. Nyumvira ngo ndisha. Yes. Muramu wawe ngo ndisha. Ariko chéri murekera naguciye mu ijambo, nawe ufite amafuti. Nyumvira. Gake. Muramu wawe ngo ndisha. Kuko nicaye mu ntebe yawe. Ubwo wamwumvise? Ceceke mwese. Yaba wowe wazanye umujinya, ubwo se wakemura iki? Ufite umujinya. Nuriya nawe ni umunyamafuti. None se ubu ndakora iki ndeke iki? Ariko uko bigenda kose, yaba umugabo wanjye ni umunyamafuti, yaba wowe ufite amahane. Muceceke mutuze dukemure ibibazo neza. Do principal nuko ntagusiga. Ntaho njya. Ntaho njya. Nubwo Gakire ari umunyamafuti. Ubu se nyobewe ko Samu ari umwana yabyaye hanze, ariko mufata nk'umwana wanjye nibyariye mu nda. Ubu se nyobewe ko azana abakobwa hano nagiye mu kazi akirirwa aryamanye nabo. Ariko ibyo byose ntabwo mbireba, ndakomeza nkamukunda. Ariko hagati yanyu ntabwo mushaka kumvikana. Njyewe ni njyewe uri kubirenganiramo. Abantu babaga mudashobora gukemura ibibazo. Ubwo se wowe wazanywe no kongera ibibazo kugira ngo ubikemure? Gukemura ikibazo nuko mbara 1 2 3 mu muhanda. Sike. Ariko se Gakora, uzi ko hanze aha koko mufite ibibazo? Urumva ngo uje gutwara mushiki wawe, mwaramushyingiye ariko naramukoye. Ikindi cya kabiri ugomba kumenya, njye nabasanze mumeze mute. Umva, umwitegereze umurebe neza. Yageze kwa Gakira arakira, aricara aradamarara. Umwitegereze urebe uko angana, Namugize neza, kandi ugomba kumenya yuko ikigeretse ku ibyo, niba naranabyaye hanze, imfizi ntiyimirwa. Siyimirwa. Ubwo wumvise wa mboga we? Chéri, rekera aho ngaho, rekeraho. Ntabwo wicaye hano kugira ngo Umva, ikindi cya kabiri nongeraho. Reka mwumve. Tega amatwi wumve. Uyu ni umugore wanjye, ntateze kuba uwawe. Anyanditseho, ntabwo akwanditseho. Kandi ikindi kigeretse ku ibyo, ndamukunda kandi nzamukunda kugeza gupfa, kuko twabisezeranye. Wamwumvise? Ntagukunda. Hanyuma wowe umukunda ukamugerekaho n'abandi. Umva, imbere nta byinshi, nta byinshi. Ariko chéri, murabona guterana amagambo biri bugeze ryari? Mwakwicaye mukumvikana nk'abagabo, ukamwakira. Dore yaje akubwira nyine, kuko ibi by'amagambo nta hantu biri bugarukire. Njyewe ndabirambiwe. None ngo wese? Gakwiye ahubwo tukwakiriza iki? Chéri, harya akunda iki? Sinumva ari inkoni agiye kuzana se yakiza muramu. Erega ikibazo cye ndakizi, narangije kukibona, sibyo? Iyo baba wamwakiriye, ntabwo aya magambo yose aba yabaye. Ikibazo cye narangije kukibona rwose, turumvikana rega. Ndababaye vraiment. Okay. Sha bébé, byari bimeze gute se? Mbwire. Njye rero buriya nuko wananze kubimbwira wa munsi waparitse imodoka naguteye imbone kare. Nakunda imodoka cyane. Umufashire si umuhungu nkawe koko, ninde wakwitesha? Love you. Chéri, usa noneho hari icyo nakweretse kweri. Urankunda, ndabibona. Ubu ndi uwawe igihe cyose uzajya ujya unyemerera. Umva, nzajya mpita mbanateje. Ahubwo mva mubwira agatekerezo. Mufite gahunda yo kujya Zanzibar? Shanu ukansiga? Oya, oya, oya. Uze? Oya nyine, nibyo nari ushaka. Sha bébé, umenye ko ibi bintu dore utangiye kubimenyereza, none watangiye kugiye kugenda. Tuzajyana. Yego. Njyewe mfike muri Zanzibar. Njyewe mfike Zanzibar na sawa. Chéri, ntacyo uzamburana nanjye, ndi tayari. Yego. Yego. Okay. Nyine mfite gahunda yo kujya ku kazi. Reka nyine tugende ku kazi. Washabe. Si ubwo umunsi wakwiyore tukirirwa twiryamiye. Siba akazi. Oya, akazi se karanduta. Ushaka kongera? Maze numva ibitotsi bise bimbica. Yego. Sha please. Muratwirirwane, wambwe ko uyu munsi ari uwanjye nawe, kandi urumva ko Okay, nta kibazo. Uranyemereye? Ariko ndashonje. Chape. Reka nze nkomeze agakoma. Ubu se sinaguhagije? Ibyo kurya, reka nze nkomeze agakomande twibira agakoko. Sibyo, tukuna agakoko. Zumva icyo ngukundira. Sawa. Give me a kiss. Gake, nanjye ndashonje be, nubwo nayo ndi kukwirataho, ariko nanjye ndashonje. Ngo ugenda se, genda nyine twongeye twiryamire. Telefone rero ngo mpamagare, sinumva ntabyuka isaha. Rero chabe, umva, njyewe nkunda ifi ariko. Kumva ifi ariyo dutuma. Niyo nshaka na chips. Mwayigize. She nkigutera imboni nyine si ngaho bikoresha. Ceceka, ubanze utuze. Jeje kamuvugishe nyine. Yes, hello. Oya, ndi mu rugo. Nashakaga mufite amafi turya akariboyiro cyakokeje. Kokeje. Kokeje. Mu nkorera ifi nyine yokeje, ushyiraho n'agasalade kenshi. Njyewe ngira ibitoki bibiri, baby arashaka kurya agachipusi. Okay. Iminota ingahe? Okay, mturamo gake. Uzane na kave. Of course. Sawa, uzane na kave rouge tu, nta kibazo. Ufite droste? Sawa, narebe muzane ubwo ducupa tubiri kwa droste, nta kibazo. Okay. Shane, mfite iki kintu umunsi mpita ntekereza umunsi twabyaye umwana. Yego. Kandi abahungu ndabazi bawe ni uzanyihakana. Oya. Promise me. Chérie. Ngaho nyine. Twiryame. Umwana azajya araraye. Ase sister, ko mbona umeze neza noneho uvuye hera? Sha nyine mvuye gushaka ibiraka, ubizi se ko ubudozi bwa nyuma ngomba kubwamamaza. Ndabizi ariko nyine ndabona bidasanzwe kabisa. Muri iyi si umuntu agomba kuba akeye, ntabyo kugenda udakeye. Sha nuko nyine tu harya nakubwiye ko nabonye umutipe ushaka kunshyira mu modoka. Kagira inkuru rero, ngaho mbwira. Ahubwo se Eva, nubwo ndi kukubwira pe ngo nabonye umutipe ushaka kunshyira mu mago, ikibazo mfite urumva nzashaka uri mukuru wanjye nzagusiga mu rugo koko, ibyo bintu birashoboka? Reka ntabirenze, abagabo b'iki gihe se shaho, yewe nabonye byose ari ibibazo. Ariko rero ikintu nabonye kibitera urabenga cyane pe, urakabye. None se uragira ngo mbigenze niko na wa wundi twari turimo numvishije n'ubundi akirukanka muri bwa bukobwa, wa wundi witwa Baby, ntumwibuke umwe waje kuntuka ndi gukora ndi mu kazi? Ndamuzi. Rwose koko mana yanjye sha, ndumva biri kumbera urujijo pe, nta kuntu nagenda ngo usige hano kandi uri mukuru wanjye, naba nguteye umwaku, nta nubwo wazava muri uru rugo kabisa. Umva reka nkubwire sister, rwose ntugire ikibazo byo kunsiga mu rugo se bitwaye iki? Njye nta kintu biba bimbwiye, ibintu by'iki gihe byose byarahindutse, kereka yenda mu gihe cya kera nibwo byari kuba ari ikibazo, ariko ubu ngubu eka ntabirenze uzigendere rwose. Gusa upfa kuzahitamo neza nawe ugashishoza, niyo nzabone yenda nyuma bigubera ingaruka. Okay. Sister rero ibiganiro byari byiza, ndanishimye cyane kubera yuko bigaragara ko umaze kuba umuntu mukuru. Ndabona rero nanjye amasaha mfashe, reka ngusezere mbe ngiye naha nimugoroba. Mbega umwaka mpuye nawo Betty. Nibwiraga yuko unkunda, kumbe ukunda agafaranga, katujabutse uragenda. No love, no love. Nk'iyo ukunze uba ukunze, ntujye utatira igihango kandi warararutse uragenda. No love, no love. Abasore bakubeshya batangira kukwanga, bagusebya bikomeye bati nta kigenda. In the bed, no love, no love. In your heart, no hola. In your heart, no hola. In your heart.